kumva n'ese ubundi kucyujya ujya kujya mu maguru y'umuntu mudakunda naka kujya ikibazo no muhungu naka ikibazo none se icyo kwako umukozi wemere kukubyarira abagukunda so bimeze nawe nagaruko bimeze oya oya reka tuvuge ukoze nyine abanza umbe tuvuge ukoze sex sibyo nago warubizi ukuri butwara inda kandi uyikoze nyine n'umuntu wenda nago amukundaga cyane sibyo none bibaye ngombwa kutwara inda none we hujya gukundana n'umuntu ujya kuryamana n'umuntu udakunda gute gute kuburyo ugera ujya kumutwara ubu tuvuga yuko abantu bose mwaryamanye wabakundaga none banze nyine wumve sibyo wenda nago muryamanye kuko mwese mwabishakaga sibyo olga nago ngiye bishoboka banze nyine wumve ariko rarora karuko kuryamana n'umuntu udakunda bemenyeye hano dukomeze oya banza uvuga nabyo turi kuvuga nabyuzi urikumva nagwa rukumu ratareka ngubwire oya reka nyine ndi kugusobanura ikintu numvise uramubajije ngo tuvuge ko aba nge ndanarize banza nyine reka kwanza banza umve icyo rashatse kuvuga banza umve icyo rashatse kuvuga tuvuge ko abasore bose nyine reka oya naga ibyo ngiye turi kuvuga nge hano ndari ngo nanarize banza umve nyine naga dawo turi kwanarize nyine navuze ngo nyumva nyine ibyo nshatse kuvuga urwa kujya ndashaka ko mvuga nge ugashaka oya nago chaka wowe ugiye kuvuga nabyumvishije ndukomeye nyine banza umve oya nago tukuzibiranye banza umve ibyo Hey, what's up, people? This is Derrick again. Vuguti Derrick again. We are back again. Kuri Boston TV show. Guys, turagarutse none tujye kubahereza icyo bita ikiganiro, ariko nakita ko ari ikiganiro gishingiye ku bintu byubaka. Tumaze iminsi impamvu mubona ndi kumwe n'abakobwa tugiye kuganira nyine ikiganiro nakita ko reka mbyite gutya ni nk'abakobwa tugiye kuganira bashobora kuba bafite abana uri kubyumva ariko kubera ko abantu benshi bajya bavuga ngo kubera ko uriya mukobwa yabyaye ngo nacyamaze mani ngo reba ukuntu ameze ngo yakundwa nande ariko ntekereza ko ikintu abakobwa bose baba batekereza mu mutima wabo baba bavuga ati umuntu utazankundira umwana nanje nta rukundo rwanjye namuhereza niyo mpamvu nifashije aba bakobwa uko ari babiri uri kubyumva tugiye kubiganira utunibaze how buri muntu wese rero waba tuvuge ko afite umwana waba ugiye kutureba nakubwira yuko iki kiganiro kiraza kugirira umumaro kandi ikindi nshaka kubabwira mujye muri ibi biganiro mubirangize mubone kwandika kuko hari ukuntu mwandika yego hari ukuntu abantu bandika batarareba ikiganiro mutaramenya ngo iki kiganiro kigamije iki rero niyo mpamvu mbaje kubabwira kugira ngo mujye mureba hanyuma mutanga ibitekerezo nyuma muvuga ati ibintu uko mwabivuze naga ariko bimeze ariko nkanje uko mbizi twese nk'abasore buri musore abayifuza undi gushakana n'umukobwa udafite umwana siko bimeze buri musore wese abayumva hari nyine ninge wakabaye wa mbere mu kumutera inda nyine birabagora kumva yuko umukobwa afite umwana sibyo ariko hari n'abakobwa benshi bayisha abana babo agakundana n'umusore bro umusore bakarinda bajya mu rukundo akazajya kumubwira ngo ndatwite cyangwa se ahubwo ari nabo batwite none afite nk'inda y'undi muntu mana ugashiduka yikugeretse atarini yawe wenda warahite na wa musore mwakundanaga akagukatira n'ibiki ukavuga ati nange reka niherane ndabeshye cyane bikunda kubaho nk'iyo afite umwana nyina akamuhisha rero mwisanzure tuganiye kwanza mbanje kubaha ikazi hano ni nge baba hostinze bra meze gute wali meze fresh ntujye kuganira I'm ready. Asunga ambwira nkawe niye nama watanga. Mhm. Mhm. Na na mufite mu mutwe. Na nama umbufite. Derrick kibazo cye turumva. Ufite umwana ufite? Ndamufite. Ufite umwana ufite? Of course. Ambo zumwe hakana pe. Wa kihakanye se nk'amasego. Nago bibeho. Nese uhuye n'umusore ufite amafaranga. Ukabona kandi ntago wende mwaganira utaramubwira uri kumvumva nange neganya kumugira sibyo se arumva ubwo uhuye n'umusore ufite amafaranga mwese iki kibazo kirabareba wenda muri cyagiye utaramubwira ngo mfite umwana ko nago ahura n'umuntu akanya ngo ite widumbakiza mu bwenge ngo ufite umwana sibyo se nasi tuyumubwira cyange bahita babimenya mutanaganira mutaraganira fako turi kuganira kuri date yawe nawe urumva tukubajije ngo guhura gutya gatatu witunga ngo ufite umwana akuna guhamara icyumweru utarabimenya nge ndi kuvuga kuri ya date yawe ya mbere wenda ukumva umusore kana nawe wa mu crush nge gatako bwati umva
ndashaka yuko tuzabyara nawe ubwo gatangira kwinjiza muri ibyo bintu umbyariye gutya na gutyo nyine akagutega ku buryo ubura n'uburyo umubwira yuko ufite umwana kumva nyine none abimubwira ntago biribuze gukunda kandi awe abantu uri kumutagetinga inote byagenda gute cederi nabikubwira ikiba kikaba ugahita uhomba wahita uhomba yatwara amafaranga yakayatwara ubwo ubimuhishe akazabimenya sibyo cyangwa se ubimuhishe hacamo iminsi ibiri cyangwa itatu akabimenya byo wabukoze akuzi neza yuko ko hari abakobwa bahari urumva abakobwa bari bashobora gukundana ari nk'abakobwa benshi bakundana n'abasore uziko umusore bakarindaho ashobora no gutwita ataramenya ko uwo mukobwa afite umwana iyo naragiye akamushyira iwabo ebana na nta no kumusuhuza guma mu rugo mpaka igihe bivuze ko n'uwo bagiye kubyarana ese siba hari ibyo bintu ntabwo mubizi no mutipe bagiye kubyarana uri kumva batandukanye n'undi yahita amuta hehe erega ngo umeze nk'aho uri kwihakana umwana wawe kandi umufite ariko hari n'igihe bitewe n'ubuzima nk'urugero hari abakobwa benshi batabyara mu buryo bwiza wa muntu nyine ushobora gukubitwa n'ubuzima hasi hejuru ebana hasi hejuru akavuga ati mwana wanjye bugiye hariya wicare unegereze igihe nzabona amafaranga ari kubyumva wenda akabona n'umusore bagiye gukundana ntabwo ibyo bintu byikoza nta nubwo abikunda akavuga ati nayindi option mfite ni ugutsimba umwana wanjye mpaka igihe mboneye amafaranga uwo mwana iyo umutsimbye amafaranga yo urayabona urayabona ntese kucyumva yuko uwo mwana uvuze ko ari amafaranga bwo utayabona akoze ibintu muri kubundi bintu ndi kubaza muri kubyumva neza reka tuvuge ibintu birangire sibyo uriramutse usubira kugira gute uramutse uri umuntu udakunda umwana tutagiye gupanga ngo uvuga ngo ngone niseka ngo kuba naranabyarana ikibazo no uramutse uje ukavuga ati ngo tugiye gupanga iki n'iki ngiki ariko ngo nagushaka ngo umuntu ufite umwana gute aga buri musore wese abayifuza umukobwa w'isugi w'isugi mushaka abakobwa b'amasugi bangaye muri iki gihe ya nkunze rero agomba kunkundana n'umwana wanjye akubwiye ngo umwana wawe ntabwo ari muri nuza yanjye ubwo nyine ntabwo aba agukunda komereze ukinamwe rero erega umuntu ugukunze ntabwo agukundira umwana ese darire kankubaze ikibazo cyo kankubaze sibyo OLGA se afite umwana simukundana none se abikubwira wawe bifashe gute abanyarwanda batari bakazi akahe gafite umwana igihe ari cyo ngewe OLGA aramufite umwana okay abikubwira wabyakiriye gute jewe nta nubwo abwiye abimbwiye ngiye nisanishije n'umwana we mbere y'uko tujya no muri ibyo bibo so rero umuhungu ngewe umva mubwire tukimenya ugomba kumenya ko ufite umwana nabyo turi nabyo kuko njya mbona abantu benshi bihakana abana babo n'abatipe hari igihe aza kugutereta yaranakumenya agira ngo akurebe ahubwo abatipe nibo batsimba abantu uzi ko umutipe aba yarabyaye agafata umwana agakubitari ya evan agagutera inda none ikibazo cy'abatipe usanga bo bitazanamubabaza ni wowe usigaye ubabaza ahubwo akanamwanga kugira ngo atazajyana n'umuntu umenya ko amufite ibyo bintu mubirekera abahungu mubwiza ukuri abasore abasore ntabwo banga abantu ahubwo reka mubwiza abasore abantu baba wikinesi iyo babuze amafaranga bahita batangira kwimajina se uyu muntu uvutse bari kumbwira ngo ni uwanjye nzamumaze iki kugisaba kumva ko umugore watagufasha uwo mwana mukamurirana mukunze kujya muri ibyo bintu akudira usko sibyo oya pe none reka mubwiza ukuri nanone ahantu mubera ibibazo iyo uzi neza yuko umusore yaguteye inda ebantu uhita umubera akaga ahubwo umva mubwederi mwebwe uri kumva iyo uzi ko wateye inda mwebwe n'ibyo mwishyiramo ngo bababereye akaga sibyo kandi siko ahubwo ni panike ndamufite ubu tuvugana se w'umwana wawe hari ubwo byibura mujya muvugana akavuga ati reka mfashe umwana wanjye okay ashobora kuba atabikora sorry sibyo cyangwa se akaba anabikora simbizi ni wowe uzi cu yawe ariko njye impamvu nkubajije gutyo mana ngenzi neza yuko buri musore keretse ntabwo ndabikorera aho ubushakashatsi bwinshi gusa buri musore wese ntabwo yashimishwa no kuba umwana yamubyara akamwihaka ariko none ntabwo ariko bose babyara bakabemera kuko dore ahantu uzabibone nk'iyo umwana amaze gukura atangira kumushaka cyane yarakuze ariko nyine buretse nkubwira impamvu amushaka mwese mutajya mukurura mukurura yuko ngo ni uko ngo yakuze ndetse ubundi ko yakuze uwo mwana n'ubundi niba afite imyaka itanu ntago wa musore agiye kumwemera ngo ajye kumushakira amafaranga yamuhereze amuhereze ubukire uri kubyumva ahubwo ni uko abona yuko byibura hari inshingano buriya wabibaza
ask Marvin. Ba nyine ngacyaje umwana bataravuka. Cyangwa se wabibaza uyu musiste. Ndabe bagukubita ikintu bita details z'ibintu cyane. Oya barabizi man, kubera yuko ntago hano hano se ari umuntu wishinde ko yabyaye. Kamubaze ari umwana ukura. Ari umwana mutoya. Derrick inyumva. Ari umwana mutoya sibyo? Oya, ari umwana mutoya nyine uruhinja. Okay, birumvikana kuba wenda wakiri ngo ugiye kubyara sibyo? Nubwa mbere uri gutekereza nyine ibikoresho birava ariko buryo umwana uvuna. Umwana ukuze. None nago yavuna nk'umwana ukivuka. Ikandi kiragiye bivuga y'umwana uretse gato. Uretse gato. Wibuke ko kiragiye umuntu abatarana ntagaba yakiyumvisha akagiye kubyara. Nyine nico kibazo. Kubera isa ukoga twe dushaka kubyumva twe bibabiri. Ege impamvu burereka mwubwiza ukuri ntago akobwa ariko mu mwabyumvishemo. Ahubwo nukubera yuko icyambere muri iyi minsi ngena narabibonye. Ntago umukobwa ari kugumana umwana kwa kamukunze. Ari kumugumana afite ubwoba ngo iyi nda niyikuramo irankoraho irajyana nanjye. Ikindi kintu akavuga ati nyine ni ikintu cyanyi nyine reka mbyite ko ni nkibiza kuzinambara urwana uri iwanyu mani abahungu mwe mwipanikisha mu bintu by'ubusa uwo mukobwa uri iwanyu ni wowe ufite ikibazo kirenze cy'umuhungu uri hanze siko bimeze ngo bapanika ku bintu by'ubusa of course ko akoreka mubwiye deri gushaka amafaranga sibyo ubugomba kuyashaka nyine uko gira inshingano ni nako gukura siko bimeze none se ntujya gupanika ukavuga ngo ibikoresho by'umwana umwana ukuze uzamugurira inkweto uzamugurira imyenda uzamurira none reka mubwize ukuri nanone ahantu abakobwa bapfira ari umukobwa aryamana n'umusore atanameka inzu ashobora kuba uyu muntu bakundana kandi nanone ngo nibwo bujije nyine kandi nanone ntabwo ushobora kumbwira ngo njye niba nagukunda ngo ndi bugukunde nkunda umwana. Wena cyo gukunda umwana. Basi kunda umwana ureke urekinda. Nabwo nshobora gukunda. Imana reka mbanze mabwire ntabwo ushobora gukunda umwana ijana ku ijana. Ubizi neza kagiye agiye kubyarwa n'umuntu wo tishimira be nagatwa. Oya nyine reka nkubwire ibyo tubyorere sibyo. Ushobora kumukunda ya nge man. Ni ratareka ngwire. Manza nyine wumve wowe kunda umwana wivuga ngo nyina. Kunda umwana wawe umwiteho nyina umwiworere urukumva. Neza ubundi guca ujya kujya mu maguru y'umuntu mudakundana aka. Ikibazo ni umuhungu nako ikibazo. None se icyo umukozi wemere kukubyarira abagukunda. Nawe nagaruko bimeze. Oya oya. Reka tuvuge ukoze nyine banza wumve tuvuge ukoze sibyo nago warubizi yuko uri butware inda kandi uyikoze nyine n'umuntu wenda nago wamukundaga cyane sibyo noneho bibaye ngombwa kutware inda none weho ujya gukundana n'umuntu ujya kuryama n'umuntu udakunda gute gute ku buryo ugera ujya kumutwara ubu tuvuge yuko abantu bose mwaryamanye wabakundaga noneho banze nyine wumve sibyo wenda nago muryamanye kuko mwese mwabishakaga sibyo olga nago ngiye bishoboka banze nyine wumve ariko rarora kare ko kuryamara n'umuntu udakunda nkamenyeye hano dukomeze oya banza uve nabyo turi kuvuga nabyuze urikumva nago ari uko natareka nkubwire oya reka nyine ndi kugusobanurira ikintu numvise uramubajije ngo tuvuge ko aba nge ndanarize banza nyine reka kwanza banza wumve icyo nashatse kuvuga banza wumve icyo nashatse kuvuga tuvuge ko abasore bose nyine reka oya nagahije mu byo turi kuvuga nge hano ndari ngo nanarize banza wumve nyine nagadaho turi kwanarize nyine navuze ngo nyumva nyine ibyo nshatse kuvuga urwa kujya ndashaka kumvuga nge ugashaka oya nago chaka wowe ibyo nshaka kuvuga nabyumvishije ndo kamwe nyine banza wumve oya nago tukuzibiranye banza wumve ibyo cyangwa ubundi udashaka kubyumva. Ese banza wumve. Erega njyewe uri girlfriend wanjye bagomba kwanarira. Ni cyo ndabyumva ariko niba cyapfuye. Ni cyo njyega. Niba cyapfuye. Oya ntabwo bihagarara ntabwo bihagarara. Ese banza wumve nyine impamvu mbivuze. Banza wumve impamvu mbivuze si byo. Irumvikana si byo. Nyine wenda habaye impamvu runaka si byo. Uryamanye n'uwo muhungu wenda utanabizi. Sibyo gute eh ariko bibawe nyine nibyo ngiye nashatse kuvuga noneho ugize ibyago utwaye banza nyine wumve ugize ibyago utwaye ufashwe ku ngufu wabugize nge rero nibyo nshatse kuvuga ibyo bibaga cyari ko icyo giye uburyamanye n'umuntu ukunda wapi nero nanjye nibyo nashatse kuko nanone ndufatiye option yonyine ngo yitubwire oya aho twaba tugiye nyine nyine ntago nanjye nayivuze ngo mugiri ya danger ariko nanjye nibyo nayo nshatse kuvuga rero reka nkubwire sibyo akenshi kuruta nyine nyine nanjye nibyo nagusobanura icyo giye nyine kuko nago waryamanye n'umuntu umukobwa wenda wenda tuvuga washaka kuryamana n'uwo mukobwa nta nubwo wari umukunzi sibyo niba ugize ibyago agatwara iyo nda kunda umwana wawe wenda nyine umwihorere none reka nkubwire sibyo
ariko nanone buretse mbagaruye mu kibazo yaravuze uravuze ngo kunda umwana wawe kandi wowe iyo direct iyo nakwanze nkakwereka yuko ntagukeneye mweretse ko nshaka umwana wawe gusa nawe kubinyemerera byaba ari ikibazo. Nge icyo mpfa ni ukufasha umwana wanjye. Mpamagara ubwire ngo umwana wanjye ameze neza akeneye iki. Nyikubwire wohereza amafaranga urekere no kumpamagara. Uri kumva? Mwongere umpamagara umbwira ngo umwana wawe akeneye iki. Umwana wanjye ameze neza. Basi ujye umbaza ibyo byonyine. Ureke kumbaza ngiye ngo umeze neza. Kuko umwana wanjye yameze neza nanjye. None se Derrick nkubaze. Umva mbwire hanyuma guhitamo sibyo kukwanga akwanga n'umwana ibyo nibyo bize kurushaho bibe beta ukunda umwana wawe umyiteho ukomureke mama w'umureke akoreka mbabwiye ntago mujya mwicuza ko mwabyara ntago bishoboka simbyicuza ko byabaye ndateze ko wabyicuza yewe mwishaka kunyinjiza mu byo navuze ndakubwiye ngo tekereza neza bazi icyo kibazo tekereza neza usubira inyuma muri struggle wariye n'umwana wawe umbwize ukuri ngo na munsi n'uyu numwe nigeze nicuza ngo ndatwite cyangwa baneye inda cyangwa byagenze umuntu nabyariye naramukundaga sibwo okay katubwiye kwenda kakanya tutakiri kumwe sibyo ariko byabayeho sinigeze mbyicuza ko nari nziko turi kumwe uri kumwe icyo kintu akakanya nabwo simbyicuza na n'umunsi wigeze wumva byicuje we na munsi wicuje uvuga ati nyine kamubwire ngiye nago nakicuza kuba narabyaye umwana wanjye sibyo wewe ndanicujije ibyo natakaje sibyo mu gihe nyine namutwise nka mubyaye nago bari kunyumva neza ikintu ari kubaza ikibazo si umwana ariko ikibazo naho yakomoka ikibazo na muntu yakomoka ngiyewe ndabyicuza ijana ku ijana none yakomotseho ndabyicuza ijana ku ijana urabyicuza nawe ndabyicuza ariko naye mfite amahirwe na mu mwaka nka namuhindura wahindura umuntu wabyarana nawe mbaye mfite nyine ubushobozi oya mbaye mfite ubushobozi nyine okay nahindura umuntu wabyarana akavuga uyu muntu yemera kutyana ako bana gukiza biri mari kandi bawe bari tenza ngiye ko kaya iteri ibira dadi dilekte umwana Ndoreka rogeze kuri kirusenge ahubwo yicuza umuntu babyara ako muri umujyere muri mama bakobwa yicuza umwana nicuza umuntu twabyara amuye mukire kandi yaramakizire mwabasore mwe rero mwabahungu mwe reka cyo mbirira abasore kintu reka mbabwire wanareka second dige kubivuge wanaraka umva babwire mwabahungu mwe mufite ibitekerezo sibyo mwumva yuko mubyaye mugatereririya siko bimeze bro umuntu ubu none hari igihe umuntu abikora sibyo mana akaguterana afite akazi ntacyabuze ahubwo ari kugiranga ahimane oya ariko nanone reka nkubwire basi no muhunga guteyinda sibyo akumva ko atagukeneye igiye wa mwana wenda tuvuge abashije nko kurya no kunywa namukwake akubwire ngo ubone ngo ngukeneye ariko afata ariko guhamahirwe banza umva guhamahirwe yo kuzajya kumusura ntabwo natanga umwana wanjye ntabwo bishoboka umwana arakuze uje kumunyaka kuze na nabyumvise mutanga oya nago ngiye namutanga gutyo uri kumva agwamahirwe uzayo jya kumureba ariko amenye niba adashaka kubimukumva banza wumve nyine niba adashaka kumuhirwe nange ase wabanje ukanyumva ushobora kugenda ugagenda ugiye niba adashaka kumufasha umufite ase nyumva umwana na wabamo nyine niba adashaka cyo nakikubwiza uko nshaka kuvuga nago banza wumve ibyo nshaka kukubwira niba adashaka kumufasha umufite sibyo namufate amufashe buri kimwe cyose uri kumva ariko nawe umufite uburenganzira bwose no reka mbabwire ikindi kintu bamumeze nkaho murangisanyije oya ufite umwana buriya reka mbabwire ikintu nyine ariko impamvu ngiye mbivuze ntabwo bivuze yuko ngiye nafata umwana wanjye ngo mukiriye ntuzitonde kuko niyo yaba umugabo ngo utekereze kuzongera ngiye nta nubwo ibyo nabikora usibyo nanjye ni wacu nzanye n'iryo jambo ngo umwana mujyanyeyo bambwira wowe ugenda nago tugukeneye hano ari ku mwana sigara ibyo babimbwira pe ndabizi ijana ku ijana gusa nanjye ubwanjye kuri ngewe nago namumutanga nawe nashaka azareme n'iki kiganiro sinamumwana wanjye uretse gato abakobwa wenda uri kuvuga ko ufite ahantu ushingiye ubaho mu buzima
none hari wa mukobwa tutari kwibuka uri hariya yepo uri kuburara afite akana hano uri kubyumva uri kugenda sabiriza yabuze nijana kandi umwana ari kumurirana uwo mukobwa ni gute azagumana umwana mu biganza namutanga nange ariko nibyo navuze bamubwire ngo uri ikigo okay burese afite uko tekereza imvura iri kugwaye kamunyagira n'umwana wiwe burese afite uko tekereza ikintu sibyo bro uzuru kundo rw'umwana w'imwara waramubyaye mukaba muri kumwe bakana n'ubu ntago ibyo nabitekereje ariko mana biragoye kwa mwana se niba ufite awurara umwana wawe banza wumve niba uri kunyagirwa hariya muri rigori n'umwana wawe imvura iri kugwa umwana ari kukurira mu maso yabuze n'ikintu arya uziko nyine banza wumve none umwana imvura iri kumunyagira ari kurwara nana mituweru ufite uri kumva imvura iri kugwa buri mwanya umwana ugomba kumufasha areka nkubwire wari nukajya uvuga gutya wari wabona umwana kurira mu maso yabuze ikintu arya nyine wari wamubona aho kugira ngo bimere gutyo wamutanga uri kumva uziko banamuha n'umuntu utazi ariko ukavuga ko umwana wawe abaye neza uza ushaka umwana wiwe sibyo Bete gato bitumye shyura uwo muntu oya tikeka uwo muntu uzabushaka umwana we washaka kumufasha watagushaka sibyo nago nawe aramani ari umuntu utekereza ku mwana we nago yakifuza okay wenda kaduspose umwana ari mu rugi wacu ndabyumva bro ndabyumva ariko nimba ari umuntu witaye ku mwana agomba kuvuga ati uri mama wiwe umwana aragukeneye kurushuka keneye papa we umufate nzambishirire inzu hari ubwo abishaka bitabayeho nyine okay kandi mugiye byabayeho nyine ibyo bitabayeho ndikuvuga nakubwiye ngo ibyo bitabayeho mudafite naho kurara umwana wa mugumana gute afite ubushobozi bwose ibintu turi kuvuga ntabwo uri kubyumva n'ikibazo tubyihorere aka kanya impamvu we tutakumva ntabwo wabayeho nabi terebye rero none hari umuma muri hariya uri kwibaza ngo icyama nk'Imana imodoka igaparika niyo yabatari bakanya ku mwana bakamujyana wenyine bagiye kumukorera ikintu cyiza nago yamwimana ibaze ko hari umubyeyi uri hariya hanze uri kubyumva buretse gato hariya hanze hari umubyeyi ushobora kuba uri kwibaza ngo icyama Imana imodoka igaparika uyu mwana bakamunyaka bagiye kumukorera ikintu cyiza nago yamwimana kubera ubuzima barimo ako kanya burana umubyeyi wanga umwana w'icyo cyo ndakize nawe pe ariko iyo bigeze ku buzima ano mubyeyi yakurekura yakurekura pe atari nuka kwanze ubabwiye sibyo nago gukoresha amagambo ari sawa sibyo kuvuga ngo ishinyendaro okay wenda abantu babikora simbizi sibyo nyine nago babwiye icyo kijambo ariko umubyeyi w'umama ararakara sibyo akanabikureka muri ako kanya ariko subizi ararakara nyina ukanabibona pe ariko mujanje nago mwanje yigeze arakara mu gihe uwo mwana yageze ku isi na numuntu nta nubwo mama wamenye ko byagiye uko byagenze ntabwo kubyarira mu rugo ubucinga amabere nyine iyo nyine ntabwo ubucinga amabere ariko ababyeyi n'abina ababyeyi barabara mpamvu mvuze gutya batananyumva niba mpamvu mvuze gutya mutananyumva nabi mukumva ngo ndi kugumura abantu nta muntu nagumuye gushaka ni byiza ariko ntabwo twese uko dutuye muri iki gihugu duhuje amahirwe sibyo ntabwo duhuje amahirwe yuko buri muntu wese azashaka binyuze muri uwo muyoboro uri kubyumva hari n'uzaterinda akavuga ati se uyu muntu neyinda ko mboni wabo batari bumwemere wamubwira akaza tukibanira icyo ni ikibazo ntago abishatse wowe uri gushaka nyine bamukwe tu uri gushaka ujye kugaragaza ifoto nziza bigatuma umwana wawe ujye kumushyiramo ikintu cyo kwiheba muri bumve ko nta babyeyi afite nta boyfriend afite nyine pe ari hasi ageze ku rwego agiye kwiyahura hejuru yawe kubera yuko uri gumucunaguza ngo ufite ikinyendaro van ikinyendaro man ngiwe nabikubwiye ngo ubivuze ku mwana wanjye. Hello. Ya babibi. Oya reka kugeza kuri ngiye babi ntagari kugumura abantu pe. Na muntu wari we wese. Umuntu wari we wese yishimira. Buri reka kugeza kuri niba ari mukiryo. Hari umuntu wababazwa no kubona ari mu kirori yambaye agatimba, undi yambaye agasuti, ameze neza. Ibyo bintu hari umuntu bitabera. Ariko ari swasi ugeramo ibyo bintu bikanga pe. Nibinasobanuye yuko umuntu ese bundi bawumva yuko abyaye nyuma yaha tabikora erega rikara nakubwiza ukuri ababyeyi nubwo birwa bashuka abana babo barahari bashuka nge nago penda bizi neze ijana ku ijana icyambere umwana wawe nava mu rugo yego nibashaka yo bamukuye bamujyanye bamukuye ndi gukubaza uzamwubakira urugo cyangwa ni uzagira mu rugo agahinduka intwari y'urugo rwe we muzamuri kumwe
amajoro azarara urugero wenda atongana n'umugabo cyangwa se arwana n'umugabo muzamuri kumwe ese nibe bangwa ko batandukana byibura aho kugira ngo abuvuga ati imana gyusenga uvuga ati imana mfasha umwana wanjye abone urugo ruzima abone ese reka mbabaze ikibazo ni hari abacecuru tujya tubona bagiye gusezerana umucecuru n'umusaza bakaba bati tubanye imyaka urukumva mirongo ingahe tubana neza vugisha ukuri ari rura rugo ari n'urugo ngiye kugiranya ingo byiri mu mbwira urugo rwiza ari rura rugo akaba naruriye ngo mubanye umusezeranye mwagiye muri iyo mirenge mwagiye muri ibyo mwamba dutimba sivyo n'uruwe rugo twahamanuta tukavuga ati urugo ni rwiza kurusha urundi oya ubwo nabivuge neza murasezeranye muragiye jo murashwanye muratandukanye birarangiye kandi ba bantu bibaniye barangizanyije mbese nyine gisigaye ni nko guhesha imana ishema kwa ati imana birabaye ariko si byo tuvuze mujye mukora ubukwe nanjye ngiye kubukora ejo bundi nimeze nk'ubwe mana nanu ubukwe buhendarega abasore nuko mugira panique mu bwo ikibazo none nanjye rekana nibwira abasore mugabanya marari mana reka ngiye mbivuga mu byumve iryo rara ufite umugore wawe afite ibintu nk'ibindi ugiye kujya gushaka ku ruhande ikibura cyonyine gituma ugirira ari buretse nkubwire n'abagabo barimo bose iki kintu cyumve neza iryo rari ufite umugore wawe afite ibintu bisa nk'iby'undi mugore ugiye kujya gushaka ikibura ngiki harabura kugira ngo umugore wawe umuhe timing uvuga ati umugore wanjye ni iki kintu nakora kugira ngo ajye ahora ari mushyashye mu maso yanjye ajye urari mushyashya pana kubona nk'uwaba expired kubera ko uyu mugore aratwite namara gutwite wayise umwihura kuko yabyibushye yore kubona yavuye kuri tahe kora igishoboka kubera yuko ubifitiye ubushobozi amafaranga ujya kugura indaya yafata uyagarure uyateme umugore wawe none umugore wawe abe umuntu wifuza kubona mu maso yawe aho bundi ibyo bintu by'uburaya bya nimubikomeza sida mburugu gupfa Aheza bwishuru. Bareka mabwire ngo uri kubyumva umunsi twaje tuje kuganira kugira kuri ibi bintu tuzadura tubahereza utugano nk'utu nekereza ko muba mubikeneye mu buzima. Hano ngiye mpamvu manakoze debating aburana nuko kujya nyine twumve. How kuko ni ngiba hostings. Nshobora no kuba hari byo navuze bikakubabaza ngiye mpamvu manabikoze no kugira ngo ducharengingwe ubwonko bwaba. Twavuze ubundi byo. Oya ngiye nk'urugero nshobora kujya ku rwandero rw'abasore cyane. Umukobwa bikamubabaza. Sibyo kamubyarira. Ngiye ndu mu host amba hostings aho. Yatagufasha nta kintu akumariye. Nakazigira namagara nimero yawe. None si byiza kwita umusore ngo kari yakabwa man. Umusore. None se ubundi abari iki cyangwa bamwe. Umuntu umusore abakabwa. Abakobwa benshi iyo batewe amada birangira bari kuvuga ngo kariya kamwe nyine nibazi yuka guteye niyo nduri kumva ukabyara ukaburi kwifasha umwana buri kimwe cyose ubundi abaguhamagara ngo akumariye iki abaguhamagara kugira ngo bigende gute ese wagusaba ikiganiro turi hano hari ikiganiro nshaka kuzama nzakiguha benda kikwemereye urakizi kandi ikiganiro ndi gushaka ntago nyiza ari ikiganiro orugazaduwa kuri YouTube channel y'ubuzima kiri true story nzamuhera ari umwana w'umukobwa muzamuke kugeza byaye muzamuke kuko oruga hari ibigano tujya tugira akababara n'undi ndashaka kugira ngo ambwira ko gahindake kuko njya mbibona ko hari ibintu badashaka ko tuvuga ndabeshye rero azaduha ukuri atubwire bimeze bite so abantu mwese rero ibantu wari dawe ngo yibereho wari wowe fight yanye na nyuma y'ikiganiro yitegure mugire ibe byiza ni Boston TV show ko make subscribe kabisa mugiye mukoresha ako se gukora subscribe amasegonda 5 bigora gute amasegonda sagera muri imwe muyikore duhure mu bindi biganire cyaka biri ni cyunguye.